Akantu gutya, hanyuma tukaza guhita dukora background. Ega ibintu byose ni akazi, Ni akazi nyine, tugomba kubikora ku buryo tujya dushyira kuri YouTube ibintu bisa neza. Wajya navugaga, urabona ko nk'iki gitambaro kiba kiri hano gutya inyuma. Ikintu twakora, habaho kweditinga, I think. Editinga konsensi nahize. Ikibazo kereka basi tuza kuba turi kubona ubururu bw'inyuma, cyangwa tukaba turi kuri nuza kuri ku cyatsi. Icyatsi. Cyangwa wenda umutuku, ariko umutuku ukunda kugira ngo Umutuku se n'akakote nanone byagendana? Byagendana, ariko gakote se? Dore nambaye n'ubururu, ubwo byaba ari icyatsi. Ngomba gushaka ishati y'umweru nkazanyambara. Ka kandi ka promo. Ko gushyira nyine kuri YouTube, urabona ko hari abantu basura nuze cano ahandi kuri ka kantu k'agataburo gutya, niba navabona agataburo, utuvideo tuba tugaragaza nyine, tubabwire bakore subscribe. Urabizi, gusubscribe ntabwo biba byoroshye nuko bisobanura. Bakayisasha ariko bagenda babikora. Mukore ahangaha cyangwa mukore hano. Ni ukugera umuntu abarangira bagakanda subscribe. Ngo kora aha, ngo gukanda subscribe, ngo ahangaha, ngo cyangwa ahangaha, cyangwa ahangaha, ngo hariho. Mwese mushyiraho video nkeya, nujya mushyiraho video nyinshi, undi ushyiraho video ahantu barakasubscribe bakemera. Subscribe. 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 Harya ninde wabyishe? Hati muri ari ndahe? Hasi ubundi muri Just Family Goriza. Ijya sane. Sha rindi sha ndayemera, ariko sha umutiza bita DJ Tayas, uramuzi? Umwe muremure cyane. Muremure sha. Azagukoma. Iyo ari no gukora video ayunamye neza cyangwa ha ha. Muri abantu barebare, iyo buriya bagukubise ntabwo wongera kubyuka, uzahita usubira mu Buriya ishyamba. Igitanda cye sha ni kirekire, n'ikirenge cye ni kirekire, byanze bikunze. Ahandi harehare. Ntabwo mbizi, ariko karara yaze byagenze ko ntazi ikibazo. Yaze nk'ubu mu Rwanda haje itegeko rivuga ngo uri muntu nakora ubukwe yiyandarirwa n'umuntu akora akazi kamwe. Ajyambirwa n'umuntu wakora akazi kamwe. Yes. Ubu wowe wakwambaye. Ubwo karani akandarirwa nande? Yesu, ubwo nkora akazi kamwe nandera? Akora akazi kamwe nanjye, ubwo nakandarira. Ibaze. Waba uri imbere, ariko nk'abagarisodoni babara nyine baba ari imbere, ese inyuma hari umuntu wahajya? Inyuma nawe ndi ku ruhande, ngiye ndi desinani. Waba uri iki? Desinani. Best man. Noneho reka nkwaze DJ Tayasi, ndamwambarira. DJ Pius. Agakomara. Ni umu DJ. Yakwambarirwa n'umu DJ nyine mugenzi. None se aririmba wowe, ubwo ntabwo ubizi? Si umu DJ se? Ha, DJ ni izina ririya rishishurana, nkuko ujya wumva ngo MC DJ Philipita. Mbere yuko umuhanzi yanje kuba umu DJ, ureka nkubwire, uriya aramutse agiye gukora ubukwe yakandarirwa na DJ Zizo. Ahubwo Reba DJ Pius yambariwe na DJ Zizo. Ibibazo, ariko umukameramani azajya gukamera agasubira inyuma gutya, agasubira inyuma, ubundi agakubita amafoto yaryamye hasi. Ubwo niba uri umujura akandarirwa n'abajura bagenzi bawe, he waba ukora mu bukanishi n'abakanishi, ibintu nk'ibyo gutyo. Waba uri umudogiteri. Hari dogiteri ukandarirwa n'abadogiteri nyine, si ubyumva se? Karawe ukandarirwa nanjye. Ibaze Goriza yanyambariye. Man, urimo gukamera, man. Are you crazy? Man, iyo uri gukamera sha. Akoze cyane kuko. Are you crazy? Ya. Uzi ko nayo sha. Takaye he. Genda kora televiziyo zawe. Bana.